homme politique tout court ni ukuvuga ikintu uva ku itekerezo byanjye ari igitekerezo nabundi kwerekeza ku banyagihugu bose uko bene amagambo akunze kuyavuga abandi bati bimwe ngo bivuga muri aha ngaha n'umututsi ngo kubera ko ubu asigaye avuguruza ubutegetsi bwa guverinoma FPR yahoze abereye umuyoboke ubu bamwita interahamwe kabombo ndetse rero hamwe adasanzwe ayo magambo ni amagambo twari dukwiye cyane tugomba kugira ubutwari kandi ubutwari tukabwigisha abanyarwanda iyi siyekle ni siyekle y'amajyambere mu bihugu bya Afurika cyane cyane ukabirinda gukomeza kunywa abazungu barabikororoje hanyuma dukoronize n'abantu bafashe imbunda kugeza igihe zizashinga abantu babo basimbuye yewe n'ubwo nashobora kubaho utundi twakavuga tw'amazi ariko ngewe navuze ukuri iyo ntambara nayirwara kugeza igihe itsindiwe namwe rero kubinjiramo agafu mukayirwara cy'imitima yawe ivanganye ifite ibikomere igomba gusanwa mu byayirwanirije n'ibyo byo gupfukirana byo muri byavuze bamwe bakiri mu cyunamo abandi bose bakwiye ibyo rero ntabwo ari ibikire izabivanaho ngo PDP ifashe ubutegetsi iradekeretse uyu munsi ngo babandi n'uko bahagarare cyangwa abari bahagarara mu cyunamo bino ya prosesi twavuze amaze no gusubira kandi isubiremo itwicare mbere yo kumuhoza ntabwo kwita umubabaje noneho ubundi no kumuhoza muri kavuge ibyo twaha abanyarwanda byose tutabanje kubaha ijambo ntacyo byabamaze nicyo gituma rero twaharanira urubuga kugira ngo buri muntu avuge n'ababeshyi yewe mu gihe gito yamaze muri ya dialogue twatangiye hari ibintu byinshi ntabwo bamwe twagiye tubinyana abantu babaha umwanya bakarira niba mbeshye hari ba Roza bajyana twabijyanye babishe n'abandi bose bakarira umuntu akavuga akarira konsinyeri kumureka ibyo nabahamiriza hano nuko iyo umuntu uhaye ijambo akavuga arushaho kurira arushaho kuvuga induru akayivuza nyuma yaho arakira mureke rero duharanire urubuga nyuma yaho nakubwira iki abanyarwanda bazaza bakubwira bati yewe byari muzeka yo bavuga niba ndi umututsi nivugire niba abahutu bagerereye ko kubera ubwinshi bwabo batazakwitaza ngo banyice nzabwira nicyo gitangiye igisubizo cyanjye ndakibona ariko mbona ko bivugire umuhutu nawe nahavuga akavuga ati n'abatutsi ntabwo mugomba kurara hagati y'imbunda kubera bwa ubwinshi bw'abahutu bubazatumana ibyo tubiganiriye ya projet de société icyo gihe tujya muri za porogaramu nicyo wakwibutsaga nanjye nemeranya nawe kimwe iyo muze twagize ikibazo sabo kubera hari n'amateka iki kintu nacyo no muri dialogue dusakirwa tw'Afurika yacu tugomba kuyajya mu isi niyo twagize ikibazo sabo ikibazo nicyo abaharanira abarwaza ubutegetsi bayakoresha bashaka kubimenya ibyo nabyo ntabwo ari kuvuga porogaramu y'PDP turagifite niyo nkingi ya kabiri icyo gihe nitubona twavuga tuzabigeza ku banyarwanda icyo kintu cyose gisubiramo ntawe ufite monopole nanjye nditsinda ibindi ariko hari akantu gatoya cyangwa ibyo ukagira mu rwego rwo gusimbuka simbuka twese navuga FPR ndashimira abonye ejo bambara gushimira Kikwete ariko mbabazi mwari gihe Kikwete bivuga ndabivuga kubera mbizi mu bihumbi 2002 dushinga igihaha benshi hari abari hano batwitaga mu mwire ndetse ubusaba twari abatutsi n'abatari benshi bene wacu abatutsi bo baratwishe ibyo byavuze bitera mu kabombo muri iki cya kabiri higeze gusohoka raporo murayizi mwese bashyiramo amazina y'abantu bamwe muri mwebwe bagiye boherereza amafaranga abantu ariko bayizi imishyitsi tudorari tubiri barayifatagira abazungu bazi ubwenge bayifashijemo n'iyo leta ni twaho batwavuga ntabwo ushobora kugomba kurindira ko Kikwete ntituvugira bariya ni abavandimwe tujya tujya ahantu bakabitubaza babaza umuntu ngo no
abicanyi yabivuze neza bagende bakora babafata kandi murabizi aho bari abicanyi ntabwo bari bari abana rero icyo basabaga niba ejo mwarabikoze mubikomeze muri iki gikwete ntabwo bazajya batubwira ati igikwete n'umwirabura bageze twabona umwirabura n'abazungu bo ntibabuze yewe ubundi yita biriya bishobora no kuba interpretari bari recuperation politique ubusa n'ikigo twibukije ko babaho abantu hagize ibyaha abayobozi ba politike barafunzwe ariko nta kintu gusa barashize hari abakubona se ikintu tukibaza ibyo rero ni ikibazo twebwe ikibazo dufite ni ikibazo politike kigomba kurenga si politike ariko twabonye ko kwitwaza bamwe ntabwo dufite n'uruhare igihe tudashobora kuvangura ese abantu bose bari muri Kongo ni abayobozi ba FPR ibyo rero dusubize igitabo tabivuga se babaze iki kintu tugisobanukire twenyine abanyarwanda bose bari muri Kongo bari ntabwo ari abayobozi ba FPR mouvement politico militaire ifite abayobozi nk'uko kwezi dufite abayobozi si n'umuvugizi wabo ariko n'umucyo kintu nacyo gitera amagana umwana uri hariya utabona uburyo gutaha bamwe bariye yewe umugabo kariya kari basize ari mu mirima yacu ariko bose baba bayoboye FPR icyo nacyo icyo gituma abazungu babyizirwamo n'abashaka kwahinga bakabahinga muri make rero byose biterwa n'ubwoba bakushyize kuri lisi yawe watanze $1 ugatitira ntabwo bakoherereje muri make rero rekaze n'umwanya mbonima kugira ngo basezere ariko mureke harabiza ibiganiro bizatuma dusana imitima bizatuma twihitiramo politiki y'igihugu cyacu bituma tugira ubwisanzure bwakoze kake n'ububazo by'abahutu b'abacakara barirwa bahingira abandi byararangiye aba bana bato bagiye bavuga muri za 90 kuzajya kubigisha ayo mateka mubigisha amateka uko byagenze abo umenye kuza gukura dogora yarafite ishyaka n'isi niba yitwaga FPR yakoze ibitangaza yaba kwemeranya n'uyu musaza witwaga kuko undi umusirikare w'u Rwanda aremeranya ku kirondera abagabo yagarutse ari intwari ashyiraho n'ishyaka n'umunani ariko ntabwo abantu bakurura n'ibindi hari abakurura n'ibitekerezo byiza ko ntabwo rero kuvuga ngo twagira mu we mudeyeri n'amateka nagize muri iri shyaka ntabwo nabubwire ibintu byambaye kugira ngo abantu baba tubise se n'ubundi abayobozi ntabwo nakongera madamu anyeze n'utundi noneho rero wari wabona ngo biratandukanye kuko bamwe bakurikiza muri kuvuga muri demi ngo ishyaka ribafite ubwo ejo bazabwira bakajuriraho bati gitafite amayeri muri iriya herekeyi iriya ryo ku mutima nta ishyaka riri ryo ku mutima rya MDR rivuga ngenda kuvuga ibi abashaka kutashyira ku mutima ndetse no mu mutwe bo ibindi rero yerekanye n'amatora y'Indege tubona gukurana n'abantu bagiye bafungwa yewe franchement nabaye gusa kandi bamwe bavuga ko umuntu avuye kubera ko naje kwifuranya hano histoire no kuvuga nirega abantu baza kumura perquisition iwanjye ngo bavuye bazana perquisition cyangwa association de malfaiteurs ou atteinte à la sécurité de l'État ziko bizi mu yafunze imyaka 15 none ngo bizi mu ndijya gatuza aho ngaho ndafite naho nkodesha nazo ngigira ndafite naho nkodesha aho yabo ni kubambye ntabwo ushobora gucuruza iwawe uragira ngo ngire abo bantu kuko nibyo naragiye ariko sinabifurizaga ko bafunga nta mbaraga nagize nta bushobozi bwa politike nta bushobozi financiere nigeze ngira bwatuma abo bantu mbaburanishiriza nyuze kubavoka cyangwa se mbavanisha mu aho bari bose rero ari abafungwa n'abagiye n'abafu Imana imbabarire nta bushobozi nari ariko nanjye ntabwo kugira mu bantu banyemere sinagombaga kuvuga ngo ureka ngo ufungwe bahuri woza gusa ku depuis 9h17 kugeza 18h abagabo tunatera bafana n'amara
twabivuze kuva mu gitondo ntabwo ufite monopole ababaye bose bari mu gihugu n'abari mu misozi n'abari mu mashyamba bababaye twese twari twebwe ntabwo nabo twajya muri politiki tuvuga ngo twebwe twishakire igitungo n'ibitunga abana bacu tugire n'ibyubahiro ari uko twibagirwa abo bantu nkabagira ngo hari abo twaraganiriye kuva aho tumenyaniye n'aho dukorera umugambi izo nshingano zo kuzavugira abo bantu ntabwo ari zimwe bavugira abo bantu ni zimwe ariko ikinyarwanda ni zimwe nkaba rero nibwira ko tutazabirengagiza kandi namwe musigaye n'aha ngaha nyuma muzagira aderesi zacu kuva amagambo twavuze mu gitondo ntabwo nakorwa n'isubiramo nimubona wenda hari icyo mutezutseho uzatwandike mukavuga ngo mwabaye imbwa ari muzavuye ngo tuzatware twabonye byemerewe ko tuzakora tuje mumva mwifuza byiza byubaka kugira ngo twese tuzishimire mu gihugu kimwe kandi n'abari mu gihugu nk'uko mubakunze kubivuga ntibagahinda imishyitsi n'abavuga ngo nta mvugo dufite zo gusenya dufite ingufu zo kubaka reka mbwira ndisubiremo nta mvugo dufite zo gusenya dufite